n'igisambo mujya muzumva yego n'igikona burya bakamiterura amagambo y'uburyarya ibwira igikona iti amashyo yego nzori ya kabiri rero yitwa biri ku mashyiga ariyo abantu benshi bazi ni nayo nimba ari uko harimo n'ibiryo byatumye abana bayikunda cyane kubera ko harimo ibintu byagutamira kateguye mbere haleluya haleluya ategura mbere Imana ishimwe cyane naho jye ngubu yabateguye ubu none siko bimeze reka twakire rero mukozi w'Imana yagere hino sinjya mvuga izina sinjya mvuga na yandirimbo sibyo duhuje rwose nawe azajya byivugira kari umukozi w'Imana. Yesu nashimwe. Amen. Amazina yanjye nitwa Habamungu Jean Damascene Yosuwa, abandi bakunda kunyita biri ku mashyiga. Amen. Hanyuma rero turuka mu majyaruguru mu karere ka Rulindo ahantu bita Mugambazi. Ndashimira data wa twese ko yemeye ko uyu munsi ngera aha ngaha tukaza kwifatanya. Ndi umugabo ndubatse, mfite umudamu n'abana 3. Yesu aduhana umugisha. Urumva adacu wambaye Imana icyubahiro. Haleluya haleluya. Ku mashyiga sha siko ndirimbye nka wagira ngo ndiwe. Abakunda uwo mwami mumfashe tumwongera amashyi menshi arayakwiye. Akwiriye kuririmbirwa, akwiriye kubyinirwa, akwiriye guhabwa impundu. Tumwongera icyubahiro nayo mashyi tuyakomere hejuru. Bernard hanabyiniye Imana nibuka kera nkiri umusore, ubu ngubu rero maze gusaza. Nanjye najyaga ndinira Imana cyane, ankumbuje ibyo bihe nuko nta muntu upfa gusubira inyuma mu gihe. Yego ariko nigeze naririmba arakaririmbo najyaga ndirimba ndi muri Ecole de Dimanche, n'ubu abantu njya numva bakaririmba. Arakaririmbo twajyaga turirimba bari baratwigishije ngo Yesu ndagusabye ngo nshagiye muri wawe ndahoye nitwa umushaja wawe. Haleluya. Ndashimira data wa twese ko ku myaka ngize akimfasha nkamuririmbira bikemera. Amen. Amen. Ndashima Imana ko yandinze, narebye mbona nabyutse nijoro cyane kugira ngo nzagere hano, ko nabonye hano hari urugendo rurerure, ariko ndashimira data wa twese ko yamfashije nkahagera. Amen. Nkaba mpuye na bene data baririmba bati shitani pafu we toka navemu. Nanjye rero reka mbere yuko ndirimba mbanze mbibwire. Mpamvu ngiye kubibwira, nkunda kubara gusa umunsi naramutseho. Uwejo ntago njya nkunda kubara Yosu. Amen. Mwese mwebwe abantu bari banzi mugire gutya turebe. Aha mbonye uyu. Hariya hari n'umunyeshuri nigishije. Nahaguruke ariko murebe. Namwigishije ari umwana mutoya none dore yarakuze. Amen. Murumva se adashima Rurema? Namwigishije mu mwaka wa 5. Sibyo? Ahantu muri za Byumba. None dore yabaye mukuru
ubwo rero namwe murumva ko nshaje. Yego ndashaje rero ndi mu bantu, mu bahanzi b'abanyarwanda bakunda kumvikana gusa indirimbo zabo bakazumva ku maradiyo, ku mateleviziyo, ariko kugira ngo abantu bambone ntabwo bakunda kumbona. Murabona ko namwe mutari munzi, siko bimeze. Impamvu rero nikundira umurimo w'Imana, nabonye abaririmbyi baririmba nkumva najyamo, ariko nkumva indirimbo barepese sinzi. Nkunda kuba nibereye muri korali, Imana yanampaye impano, menya gucuranga synthesizeri, menya gucuranga gitari solo, nibyo nkunda kwiberamo. Aho ngaho muri Rulindo hari korali yaho ya paruwasi yitwa Abategereje Umwami Yesu, niyo nyobora, nkaba na perezida mpuzamakorali ku rwego rwa paruwasi. Urumva se akenshi na kenshi mba ntibereye aho, abaririmbyi ubwo murabyumva. Ariko nanone uko umwuka nshoboje njya kuri teri nkababwira nti birahiye sha, biri ku mashyiga. Amen. Nasohoye alubumu ya mbere yitwa Abantu Sibomana, nsohora ariyo mujya mwumvaho indirimbo z'ibisambo. Nukuri burya nakwiringira igisambo, mujya muzumva? Yego n'igikona burya bakamiterura amagambo y'uburyarya, ibwira igikona iti amashyo. Yego nzori ya kabiri rero yitwa Biri ku mashyiga, ariyo abantu benshi bazi, ni nayo nimba ari uko harimo n'ibiryo. Byatumye abana bayikunda cyane kubera ko harimo ibintu byagutamira. Hanyuma rero ariko nta nubwo ari ukuyikunda gusa, impamvu ni uko mu ijuru hari ibyiza. Yego ubu ngubu alubumu nsohoye vuba aha abantu benshi batazi, yo yitwa Birahiye. Nze kuza kubaririmbira na Birahiye. Nimuza kumfata neza ndaza kuyiririmba, nimushaka muze kumbwira ndirimbe na COVID-19. Yesu nashimwe. Hanyuma rero nari mvuze ngo reka mbibwire, nitwa Habamungu Jean Damascene Yosuwa. Izina abantu bakunze kumenya ni Yosuwa gusa, manza Habamungu Jean Damascene ibyo bintu ari birebire hari. Ariko impamvu natekereje ko bakunda no kumenya Yosuwa nuko Yosuwa riri no muri Bibiliya. Yego. Hanyuma irindi bakunda kunyita rya Biri ku mashyiga ryo nukubera iyo ndirimbo. Yego. Nagira ngo rero mbanze mbabwireho gato, njyewe mwumva hangaha ndi umuntu wabayeho mu buzima bubi ndetse bubi cyane. Reka mbibabwireho gatoya kuko ejo nshobora kutazagaruka. Hari igihe twiringira ngo nzagaruka ngo hanyuma mbibabwire, ariko ibyejo bibara bejo. Nabayeho mu buzima bubi buriya. Iyo wumvisha indirimbo ndirimba ivuga ngo Biri ku mashyiga, ihangane, wakagombye kumva uwo muntu ugiri ubuzima yabayemo, sibyo? Wagombye kumva ubuzima yabayemo, kuko buriya ntabwo wabwira abantu ngo nibihangane nawe utazi kwihangana, siko bimeze. Ngewe rero nabayeho mu buzima bubi, navukiye mu muryango ukennye ndetse ukennye cyane, twarabwirirwaga tukanaburara. Yego namwe abakibwirirwa hano mwihangane, ngewe ntabwo nkibwirirwa muri ino minsi, Uwiteka yampaye utwaka. Yego Yesu nashimwe. Ntabwo ari twinshi cyane, ariko utwo mfite ntabwo uko biri biraruta mbere. Yego impamvu ndimo nshima Imana, murabona ko nambaye n'agakote, atasi keza, ntabwo karuta ibyo mwambaye. Ariko nanone impamvu mbishimira Imana, najyaga nambara amakabutura yacikacitse ahantu hose. Reka mbabwire bene da, harya hano ni aha ni Kamabuye, aho yaha twakoreye kose Kamabuye. Umva reka mbabwire abantu ba Kamabuye, mutugira ibigeragezo byinshi, ariko nimusenga Data wa twese muzamusaba barindi abakiza ikigeragezo cy'inzara.
inzara ni mbi, inzara ni mbi, wongere ngo ni mbi. Uzi ko inzara yigeze kunyica, bari banyiciye ku biguri by'amateke nagiye kubyiba. Narindi umwana muto inzara iratwica ko twabwirirwaga tukanaburara, hakaba igihe turiye isombe zitagira umunyu, cyase tugafata ibibabi by'amateke bya bindi bita amakora tugakubita mu isafuriya nta kunyusha tugapfa kurya. Ubwo icyo gihe twabaga twabonye rasiyo, kuko ibyo bitekateke twabaga twagiye kubisaba, tagira ngo ibyari n'ibyacu. Rimwe rero inzara iranyica, nari nzi ahantu hari agashanga hafi y'iwacu, ndagenda njya kwibamo ibiguri by'amateke, kwa kundi bakura amateke hagasigaramo ibintu hasi bagiye babicagagura. Ariko kubera ko na nyirabyo yari umunyamwaga, iyo yari kukimbonana yari kuncamo kabiri. Harimo akagezi rero gatemba kitwa Rusine, ndagenda nkazajya mfata bya biguri by'amateke nihishe nunamye nkajugunya mu mazi, amazi akabitembana, yabitembana nkagenda ku nkombe z'amazi mbyirukankana, byagera hafi y'iwacu nkabijabura mu mazi, nkagenda nkabikubita mu muriro, hanyuma tukapfa kubiryara ukuntu birya bigakarata ukumva ururimi rugiye kuvamo, ariko ukavuga uti data wa twese ushimwe ntabwo ndibuze gupfa. Yesu nashimwe. Nihuse ndabyibuka, mutumva ngo wenda nigeze kwigisha akazi nakoraga n'ak'ubwarimu, ngeze aho ndabyihorera. Ndabyibuka ndimo kujya kwiga muri segonderi, ariko ubwo aho nababwiraga ngo nambaraga agakabutura kakanshikiraho, nari ndi muri primaire. Muri primaire niganaga agakayi kamwe nkagashyira hano ku mufuka. Hanyuma nsinze ngiye kujya muri segonderi, aho kugira ngo iwacu bishimire ko natsinze babibone nk'igisubizo, bahise babibona nk'ikibazo. Uti kubera iki? Twari abakene tubwirirwa tuburara, hakubitiraho n'umwana utsinze ukeneye amafaranga y'ishuri n'amakayi, urumva bitari bibabaje. Noneho bituma n'akazu hubwo bari barubatse k'amabati, papa yari akiriho icyo gihe, aragasakambura avanaho utubati aratugurisha kugira ngo nibura arebe ko haboneka amafaranga y'igihembwe kimwe nibura yanjyana ku ishuri. Urumva nari mbaye ikibazo se, umuntu wari ugiye gutuma iwacu bagenda bakazajya banyagirwa, izuba ryava rikabica, bari bafite akazu gatoya nibura baryamamo bagasinzira. Ubwo se urumva nari igisubizo. Ariko ndibuka ijambo rimwe papa yigeze ambwira, yarambwiye ngo mwana wanjye turi abakene, ngo none dore uratsinze, ngo ariko rero ngo nzakora uko nshoboye ngo ndebe ko wajya ku ishuri, ngo hanyuma uzajya umenya ubwenge umenye ko turi abakene. Arambwira ngo kandi ibi bintu byo kukujyana ku ishuri ndabona ntabishoboye, ngo ariko ntabwo nkuciye intege, ngo kuko ibyo ntabashije gushobora buriya ya Mana ujya usenga ukaririmbira, iyo yo irabishobora, mwayimerereje icyubahiro k'ibishobora. Hanyuma rero icyo nababwira cyo, naragiye njya ku ishuri ndiga, hanyuma bakazajya banyirukana. Kandi kujya ku ishuri nabwo amakayi yo kujyana ku ishuri banguriye udukayi 9 tw'impapuro 16, twa tundi tugira paje 32. Noneho ndatujyana ku muntu nari nzi ufite cya cyuma gitera garafeze, ahita aduteramo atubyazamo amakayi 3 y'impapuro 48. Ayo makayi 3 rero niyo niganye kuva mu mwaka wa mbere kugera mu wa 3. Turimo turajyana. Najyaga rero nkunda kujya ku ishuri yaciye nk'amezi 2 abandi baratangiye, nagera ku ishuri abandi ibyo banditse ngewe nkabura naho mbyandika. Ikindi kubera ko babaga barabyize ntahari ari byinshi, byatumaga ubwo babaga bagiye kuryama saa 3 z'ijoro, nahitaga mfata ishuri nkarifunga, ntifungiranamo, nkafata amakayi y'abandi bana bagiye bigiramo, nkarara mboroka ibyo bize ngewe ntahari, ijoro rikankeraho. Umunyeshuri uzindutse kare kare mu gitondo nka saa 10 za mu gitondo
yambona amata, ariko Yosuwa agenda urazinduka nzinduka byaheze ko ari imisonga yanjyaga. Ndabunda kubwira abantu ngo Imana yacu igabanya imisonga. Amen. Nagiye kwiga rero, reka mbabwira akantu gatoya. Nageze mu mwaka wa kabiri. Mu mwaka wa kabiri baranyirukana, maze kwiga igihembwe cya mbere banyirukana mu cya kabiri kubera kutishyura. Hanyuma bamaze kunyirukana ndavuga nese ubu ndasubira iwacu koko ndabigenza gute? Ngiye kongera najyaga numva bavuga ko riremwa n'abantu n'abanyakigali bajya baza kuranguramo ibintu, bituma ninjira mu isoko njya gushaka umuntu wampa akazi, umuntu wambaye neza nkazajya mwegera ntikwampaye akazi. Hanyuma rero sinzi ukuntu nagiye kubona mbona umuntu w'umupapa abarambwiye ati rero ngwino nge kuguha akazi. Antegera imodoka turagenda ngo tugere Nyabugogo, mba mbonye amazu menshi, mba mbonye amamodoka, ndavuga ntubuzima n'ubumanza mpingutse mu ijuru. Sinazamenya ko aho ngeze uko mvuga ngo hari ibisubizo ari nako ibibazo ngiye kuzahurirayo nabyo bingana. Naragiye bosi ahita ampereza akazi, anyereka ikibanza yaturagamwe amabuye. Arambwira ngo rero reka nkwereke, kubera ko imodoka zayaturaga ahitaruye ikibanza cye, ntago umuhanda wageraga mu kibanza neza. Arambwira ngo uzajya utunda aya mabuye kuva mu gitondo kugeza nimugoroba. Ibaze rero akana kiga mu wa kabiri muri segonderi uzi n'ubunenganenzi n'iki, ariko baba bataranakomera cyane. Naryaga rimwe ku munsi, ubundi nkatunda ibyo bibuye nkikorera. Hari uburyo wikoreramo ibintu biremereye, noneho tuno dutsi tw'inyuma ukazajya wumva tugenda turi muri konyo. Data, nibi bibazo by'ubugufi ya mureba n'uru ruhara ni manza araho byaturutse. None se umwana utarya neza mwebwe murumva kura neza? Yesu nashimwe. Hanyuma amezi abiri yarashize, burya Imana yacije izi mibare, kandi nari nagiyeyo mvuga ngo reka ngende nkorere andeye ko nakorera amafaranga, wenda hari igihe amezi 3 abana biga kugira ngo barangize. Naravuze ntibyari byo byose, hari igihe nakorera amafaranga nkazasubira kwiga mu gihembwe cya 3 bateranya amanota y'icya mbere n'icya 3 nkimuka. Hanyuma rero haciye amezi 2 gusa mpita mfatwa n'uburwayi bukomeye cyane. Ngira bosi ntese nibura wampaye udufaranga twitike nkasubira iwacu nkataha. Bosi arambwira ati reka nkubwire, nta mafaranga atangira kumbarira ngo business ze zarahombye 1 2 3 mani ishobora byose. Mbura uko mbigenza. Ndabyibuka nagiye gucuruza amagi, abambonye nenda gupfa barambwira bati wakana we wagurishije ayo magi nibura ukavanamo itike ugataha. Ngewe rero kubera ko natinyaga kwiba, numvaga ndamutse ngurishije amagi nkiba amafaranga ya boss, numvaga nsigaje nk'icyumweru kimwe nkapfa, kandi uko mundeba nkunda kujya mu ijuru. Ibyo nkora byose mba numva nabikora bikubahisha Data wa twese. Amen. Nkavuga ni rero ubejo nshobora gupfa naribye amafaranga ya boss singe mu ijuru. Ahubwo rero nari mfite agasaka kibarabaswa kigeze gutera ducurangaho ukuntu, hanyuma ndakagurisha abantu ibiceri 400. 400 rero yageraga ku kigo nigagaho tronkome cyitwaga Groupe Scolaire Papeke Murambi. Hanyuma ndangije imodoka ndayitega iragenda ingeza ku muryango hafi neza y'ikigo y'ahantu nigaga. Hari n'abana bari baratashe muri weekend kuko nari nje ari kuwa mbere, bagenzi babo baza kubakira. Baje rero bahita bambonamo ngo yewe we ngo dore Yesu we ngo dore dirija we. Nari na dirija wa korali, kandi nari naragiye nta n'umuntu uza ahantu nagiye. Turimo turajyana, bankuramo baragenda barandyamisha muri dorotwari ngo bamare kundyamisha. Uwagiye kwa muganga arwaye umutwe akanzanira ibinini by'umutwe, ati buriya Yesu warwaye umutwe. Urwaye umugongo akanzanira iby'umugongo, urwaye ibisebe akanzanira iby'ibisebe, ati Yesu wa n'ibisebe biri. Mfa kurya ibyo binini ntazi n'icyo bivura, ngiye kubona mbona Imana yacu irangijije, muyihereze icyubahiro.
iyo nkuru iramamara ko nabuze amafaranga nkatoroka nkajya kuba inzererezi mu mujyi wa Kigali. Hanyuma abana bagenda batuzuzanya udufaranga tumwe mu bahatwara ijado poshe. Hanyuma baragenda banyishyurira kwa diregiteri. Hasigaye ukwezi kumwe ngo igihembwe kirangira. Ndagenda nsubira ku kanjye ko kujya ndara mu makayi. Igihembwe kirangiye Imana iramfasha ndatsinda. Hanyuma nimukira uwa gatatu rero diregiteri bimutera impuhwe. Aravuga ati kano kana nkomeza kwirukana reka nkihorere wenda akazatsinda icya leta. Hanyuma icya gatatu rero akiriramo imiyaga. Noneho ndiga neza, nize neza rero ntsinda tronkome mfite amanota menshi. Banyohereza kwiga mu kigo cy'abapadiri. Amen. Hari abantu duterana bo bakaba batazi uburyo ki ibyo turimo bakabihindura nk'ibintu bya fake. Twaba twateranye gutya ukabona n'abasore b'abasambanyi babishemo. Ariko abo bana oya abo bicaye imbere ya bafure bo mu ikinguruke mureke kubera dufite amabafure makeya utuma bafure zitavuga. Yesu nashimwe. Mukobwa wawe rero utazi Yesu, utazi n'icyo kwikira, hari n'igihe atinzira yararimo akabaragarutse ngo ayiwe bagushaka se ugira ngo baragira ngo bakubwirize se. Hari ibindi bisambo nigeze kwitegereza naha ngaha bimwe birahari. Ni ibisambo bita barozi. Najya mugera mu rusengero ngo abana mujya mubakura mu mugongo mu bacicira ngo ubwo utazamucicira n'akazi. Yafata ijambo akongera akabivuga. Avugezeho ndabaza ko se pasiteri ko yibasiye abamama cyane. Kumbi impamvu yabivugaga aho muri urwo rusengero harimo abarozi bamaze abantu. Hakabamo umurozi rero cyane wibanda ku bana bato. Wakazana ugahetse akabara gahereje ejo ukagacyura byarangiye. Munsi umwe ngo ibikoko byagiye kwa kaperetezi yo kwa padiri. Biragenda ngo bigereyo padiri ati nimwihane. Hanyuma intari biratangiye ati padiri ejo nahuye n'umuntu nshonje badamuri yongirira Imana imbabarire inzara yari inyishe. Bikomeza byatura. Hanyuma impyisi yari irimo aho ngaho sinzi ukuntu yumvishe intama zivugira hepfo. Ibirashigutse iti ibintu byo kwa padiri najemo intama zikaba zincika. Ubu ngubu izindi ndaza kuzikura heko. Ngishibuke bakame birayibonye. Iyibonye bibwiye padiri iti nyamuna padiri ubanze ubyitondere hano twese imitima ntiyoye. Kugira ngo zo mwokagira Imana mwe abantu baba baje nkaha ngaha imitima yabo bihuye. Yesu nashimwe. Ariko Imana yo mu ijuru ihuza imitima y'abantu baraha mu izina. Ndashaka kubaririmbira indirimbo yitwa Igihombo. Buriya hari ikintu nabonye nagira ngo nkubwire kimbuza amahwemo n'umutekano. Kubona umuntu akura agakurira mu byaha kazarinda bipfiramo biteye agahinda. Hari ikintu nabonye nagira ngo nkubwire kimbuza amahwemo n'umutekano. Kubona umuntu akura agakurira mu byaha kazarinda bipfiramo biteye agahinda. Mbega igihombo, igihombo kuba utarigera utura umutwaro w'ibyaha kazarinda upfa ukiwuhetse. Ni igihombo kuba utarigera utura umutwaro w'ibyaha kazarinda upfa ukiwuhetse. Ni igihombo. Ahangaha Yosuwa rwose yadutaramiye indirimbo Igihombo, arayibyina atubwira ukuntu neza kuba wakura ntukorera Imana ugasanga ijuru nturigiyemo ugasanga ni igihombo. Rwose ni umuhanzi uririmba ubyinira Imana kandi ufite indirimbo zirimo ubutumwa bwiza cyane. Ahangaha hari mu giterane
cyari kiri kubera mu karere ka Bugesera ahantu bita mu murenge wa Shyara, aho uyu muhanzi yadutaramiye rwose mu ndirimbo ze nziza cyane uko mugiye muzizi, igihombo, biri ku ziko, ubusabane, igikona n'izindi nyinshi cyane. Yakomeje adutaramira cyane. No mu ijuru habaye igitaramo, Bahati Yariya yazimiye yagarutse, nimwishime kuko iyo ariyo Yesu yakwiriye. No mu ijuru habaye igitaramo, Bahati Yariya yazimiye yagarutse, nimwishime kuko iyo ariyo Yesu yakwiriye. No mu ijuru habaye igitaramo, Bahati Yariya yazimiye yagarutse, nimwishime kuko iyo ariyo Yesu yakwiriye. Izashira bizagira bite? Ako kajambo kabizashira attention mukitondere. Njya nkunda kubona cyane cyane abantu b'urubyiruko nibo Satani akunda kurangaza mu by'iyi si, yabona yumva afitemo agatege akumva isi yarayiyoboye, yagira n'agafaranga none akumva twese nta muntu rwose wamujya imbere. Niyo mpamvu uzajya kunyura ku bana b'abahungu ukabona bo kubera ko baba bumva hari uburyo umwana akura akajya kubona kano kantu karabyimbye bakita ngo ni bisebuserata. Hanyuma yarangiza yajya agira gutya aterura utuntu yumva biracamo agatangira kugera ingume se na nyina ati nabereka ntabwo ari kurya bindi sho, akibagirwa ko ari bo bamubyaye. Hanyuma rero yagera imbere y'inkumi agashaka kwiyemera akamanura. Hari uburyo rero njya mbona bambara ibintu by'ibipantaro noneho za sentire bakarekura, noneho ku buryo umuntu yambara ukabona n'umwambaro yambariyeho. Nujya ujya mu bantu ukabona umwambaro wawe w'imbere urimo ugaragara, ubwo uba wabyishe cyane. Yesu nashimwe. Ngaho rero nimwibaze Yosuwa, ubu ngubu ndimo kubaririmbira mwajya kubona mukabona ikariso mama hano n'ipantaro igarukiye ahangaha n'ibiri ku mashyiga ka generate. Yesu nashimwe. Ukabona umuntu rero arimo aragenda, noneho bituma bahindura n'ingendo, muzabicunge. Umuntu ukabona arimo aragenda atagataga, hanyuma agira ati ukagira wamureba hano inyuma ukagira ngo yakozemo ibyamfura mbi. Ibyo bizashira. Niyo mpamvu uzajya kubona ukabona abantu b'iki gihe bariyogoshesheje. Niyo mpamvu baririmbiye indirimbo nanone yitwa igihombo. Kudatunga Yesu ni ukunyagwa zigahera. Kabona abakobwa bagize gutya, abakobwa nibo batwemeza neza. Hari utuntu bambara akaducira hano, bohepfo murandebara, akakambara kagacirirwa nk'aha ngaha ngo bakita mukonda wuti. Ariko ibyo bya mukonda wuti ni ibintu bijijishije, bagenda bavangavanga indimi. Umukondo ni ikinyarwanda, namwe nta muntu udafite umukondo. Hanyuma awuti ni ijambo ry'icyongereza rivuga ngo hanze. Akajya agenda rero umukondo, agenda umukondo hanze. Nimba hari umuntu uba warababwiye ko bafite imikondo myiza kurusha yacu, banishobora cyose. Abandi rero bagashyiraho ibintu, hari abantu ujya kubona ukabona bisize ibintu hano bagize gute ngo ibintu bitukura ku minwa, ngo bamusoma ze ni agacupa ka fanta ni karwenzo risi. Banishobora byose, kutakizwa n'ukunyagwa zigahera. Amen. Ariko ndashaka kubaririmbira indirimbo yitwa biri ku mashyiga. Muririmbe ngo biri hehe. Nakunze kwitegereza ngira ngo nababwiye ko ndi umwarimu, ni nabyo nize ukuntu tuno twana dutoya tujya kwiga. Iyo twatangiye muri garidiyene cyangwa mu wa mbere batwigisha utuntu tworoshye ngo cy'umurongo utambitse akana kagaca kakabona birajyaho, cy'umurongo uhagaze kajyana kwa mwarimu agashyiraho vi, ngo wabikoze. Utwana rero saa 5 saa 6 yego we tugenda twitunda turi muri nabikoze we n'udukobwa nabikoze we
watwumviriza ukagira ngo ni korari. Ariko rero amasomo agenda ahinduka. Icyo nakuboneye namwe mwarize, hari igihe bagera mu mwaka wa kabiri ntabwo baba bakimushyiriraho vi, agahekeranya bakabigisha ibihekane, bakabigisha ndanganyanja bwa nta cyamba zatwaye babe, umwana agahekeranya inyajwi n'ingombajwi akabona ibintu byamubihanye. Hari igihe rero ubwira umwana uti wampaye urugero, mwageze nko ku gihekane bita nga, ati ninjye mwari, uti wowe ngo ingorane yewe bantu bacyamabuye hano se mwambwiye ngo ni cyamabuye kamabuye kuko amabuye. Reka mbabwire, iyo ugeze mu ngorane ubu ngubu impamvu ndimo kubivuga mugaseka mwarije, aka ni akamenyetso kanyereka ko mumeze neza. Iyo ugeze mu ngorane nta guseka, utangira kujya uhekenya iryinyo ukarikira ku rindi, kubera ko inzara irakwica, abantu bakaguhagurukira. Waba uri muri korari ukora nka ritime nk'uko bazikoraga, bati dirije baturiye arakora akasobanya n'abandi, vana umuntu imbere ushyira inyuma, bati kumbi yambara n'ibintu bitameshe, abafite impumuro itari nziza, ariko dirije we ntabwo ubibona. Ubwo ugeze ku ngorane. Hari igihe rero n'abarozi baguhagurukira muri karitsiye, hari abantu b'abarozi baba baramaze abantu akaguhagurukira. Najyaga nkunda kubumva cyane cyane barimo n'abacuraguzi, nabumvaga kwa nyogokuru. Hari igihe twaryamaga nkumva ibintu biradiha, nkahamagara nyogokuru, nti nyogokuru numva ibintu bidi, ati ceceka wacana, nkaceceka. Ejo nkazamubaza nyogokuru ko nakubwiye ibintu bidiha, hanyuma ukambwira ngo niceceka. Ati bariya ni abacuraguzi mwana we, nose baba bacuragura bashaka iki? Ati baba bagira ngo batwice. Ntibacuragura gute se? Ati baba bafite ibintu bakubita hasi, avuga ngo sengo sabe ibishyimbo, sengo sabe ibijumba, icyo nsaba ni amagara yawe. Umva bene da, abo bantu nimuzajya mubumva muri abantu basenga, mujye mwiryamira mwisinzirire. Abo ni abazamu mudahemba, inkoko, ihene, inkwavu, inkoko, ingurube, ntacyo byaba bahari. Ubuzima bwacu bufitwe n'Imana, muyimperereze icyubahiro. Amen. Amen. Amasomo arahinduka rero. Hari n'igihe bagera ku gihekane bitarya. Iyo ubwiye umwana mbageze kuri rya uti wampara urugero, ahita avuga ngo ninjye mwari, uti wowe ngo kurya. Reka mbabwire bene da, nugera kuri rya ibintu bicamo. Njya nkunda kubwira abantu nkababwira nti sina ngombwa ko mwiga amashuri menshi cyangwa mushake muvuga indimi cyane, oya, niyo bageze kuri rya, niyo waba utarize indimi zirizana, ukajya kubona ukabona baguhaye nk'ijambo nk'ahangaha abaturage bateranye b'umurenge, ugabutaratangiye ukigana abantu b'abakire, agasozi ndatwa karaje hano nyakubahwa nyine ikaba yaraje, ingendo z'abakire nazo zikaza, hanyuma n'imvugo z'abakire rero zihita ziza, ugahita utangira baguha ijambo uti ko tukaritunganya neza na karuvati. Bano baturage ba Kamabuye, nagira ngo mbabwire ko buriya turamutse twubatse hano ikigo nderabuzima cyacu, donke ugakubitamo agafarase karutarize, ndabona nta muntu n'umwe wazigera yongera kugira ikibazo cy'ubuzima. So nakwangereza ngira mugenzi wawe uti mu ijuru uzi ibintu barimo kudutegurira uko bingana. Oya, abo bana bigireyo, ndashaka kumva ino bafure ndirimbe. Ariko umvishe moto iri kuboneka uko ninjye ndi kubutahe kure. Aba bantu bankumbuje mbona ntago barimo kubyumva. Buriya rero abantu bize nabo bashyiramo kode mu mutwe. Yego ndabwira ni muziki Imana itangaje, mbena bakandeba nk'ikindwi haze kubera ko ntibari bananze. Hanyuma ndangije ndababwira ni mbere yuko ndirimba reka mbanze mbabaza ikibazo, umuntu witeguye kukinsubiza ninde? Bose bazamurira rimwe. Buriya rero mu bintu nize nanjye Yosu kubaza nza mu bambere. Hanyuma ndababwira ni rero uko mwazamuye mukomeze. Ndababwira ni nibura basigaje umwaka umwe bakarangiza nibo nshaka barazamura. Ndeba mu warushesha kangwe ndamubwira nti ngwino aza imbere y'abandi. Ndamubwira nti ntiwambwira
witeguye kunsubiza ikibazo nkubaza ati ntiwambwira uko umunwa wawe ureshya mu butambike no mu buhagarike? Mbona bararebanye bose bararebana. Hanyuma arambwira ngo Yesu, ngo kuva mu mwaka wa mbere muri primaire kugera muri kaminuza nta hantu ibyo bintu babinyigishije. Nanjye ndamubaza nese ubundi umunwa wawe umaranye igihe kingana iki? Niba ufite imyaka 40 umunwa ufite 40, niba ari 30 umunwa ni 30. Ndababaza ni kuki mutunzi ibyo mutazi? Bavugira rimwe ngo Imana yacu iratangaje. Imana yacu igize ite? Tuyiririmbire. Ndashaka turirimbe iyo ndirimbo tuvuga ngo Mana uratangaje twese. Mana uratangaje. Oya ndashaka turirimbe dushyiramo agatoki. Mana uratangaje twese. Mana uratangaje. Amasomo ya hangahe ibyo yavuze avugamo n'indwara z'ibyorezo. Yego. Ndagira ngo mbabwire akantu kamwe. Buriya izi ndwara z'ibyorezo mubona Bibiliya hari ikizivugaho. Yaravuze ngo mu minsi y'imperuka hazaza ibihe birushya. Abantu bazaba bikunda bakunda imiya kwisura bagaragaza ko bakijijwe, ariko wareba ibyo bakora wapi. Ariko aravuga ngo hazabaho n'indwara z'ibyorezo. Niyo mpamvu mujya kubona ukabona hadutse indwara wazishakira n'umuti ukawuheba. Yego, Yesu yarabivuze. Ariko ndagira ngo mbabwire ko abantu biringira Imana. Ni nayo mpamvu bene data baje bagapfukama hano tukabasengera n'abandi bantu abari bo bose bamwizeye. Izi ndwara z'ibyorezo Uwiteka abasha no kuzidukingira. Tumuhereze icyubahiro. Ndagira ngo mbanze mbabwire nanjye kuri iki cyorezo cya COVID-19 mu ndirimbo. Tugatinyuka abasinzi n'abasambanyi, abarozi, abapfumu n'abakonikoni, birenge ni wowe ubwirwa. Oh haleluya. Ndashaka kubaririmbira noneho indirimbo yitwa Birahiye. Ngo bigize gute? Umva, ndabarahiye ubutumwa mfite muri ino minsi. Yego, ntabwo ndimo kubwira abantu ngo barahitetse ikuntu ya ibi bintu byose mubona birimo kuza bidasobanutse. Ni birimo kutwereka ko Kristo agiye kugaruka kuza gutwara itorero rye ryera. Amen. Ariko amen. Ngewe urimo umbabwira gutya, mbabwira ngo tugiye kurya ibihiye. Yego, muri 94 intambara yateye niga mu wa 4. Nabyarwaga na papa na mama, umwe ari umututsi undi ari umuhutu. Yego, sinje kubigisha amoko n'uyafite ntazajya mu ijuru. 94 baje kutwica ngo kubera ko twari dufite papa w'umututsi. Baraza badushyira ku murongo, baravuga ngo aba bana bose mu bice ntihagire n'umwe urokoka. Hanyuma batangira kuvanamo inkota. Ngiye kubona ubwo mbere gato y'abari banje baraza basambura akazu twari dufite, baranagasenya. Nyuma rero birangiye baza kudushyira ku murongo aho mama yari yaraduhunganye kwa nyogokuru. Baravuga ngo mu bice bose basohoyemo inkota. Umwe aravuga ngo ariko sha ngo abana bo kwa runaka twarabisha, bo kwa runaka, bo kwa runaka, ugira ngo bamutumye ibarura ingwara zirondora zigira nk'icumi. Aravuga ngo amaraso y'aba bana tugumiza kwica ngazaduhama, ngo reka tubareke twigendere bazicwe n'urundi. Mbona baraturetse baragenda, kandi koko Yesu nzicwe n'urundi we. Iyi Mana ni muyimbara icyubahiro. Turahunga ngo tugere ahantu bita Remera y'abaforongo, muzahumva muri za Rulindo sha. Igitero kigaruka ari simusiga. Reka mujye mubwira abantu bange kwihana nuko barya bakaryama. Kigaruka ari simusiga, utwana two muri famille twari twarahahamutse. Tubiri turacomotse turiruka. Ngo twiruke batwirukaho bahita badutema amaguru. Baraducoga batujugunya mu kirobe cy'igisumu kirekire byahuye umwuka washizemo. Hanyuma twebwe tutirutse baravuga ngo reka batwice, ngo batatu babaza cyane. Murankurikiye? Hanyuma barangije bahita baduhanisha igihano ngo cyo kutujugunyamo turi bazima, ngo tuzicwe n'inzara. Batujugunyamo turi bazima. Ubu ko mundeba nagiye mbona abantu bafite mukoshi ku mutima shaho. Hari umuntu wumvaga turira muri icyo cyobo akabaraje akabakubiseho ibuye. Niri gufata ku mugongo cyangwa ku mutwe cyangwa ku gitsina honga urarihungira heheze. Mujye mubwira abantu kwihana batange, bararya bakaryama bagasinzira. Imvura yaragwaga ikatunyagira shaho, amazi akazamuka akatugera nk'ahanga. Umuntu akavuga ati ndapfa, ariko n'ubundi urupfu rwari rwaradusatiriye. Hanyuma rero
umunsi wa mbere urahita, wa kabiri, wa gatatu, ariko hari n'abagira neza ratanabonye. Hari umuntu wumvaga turimo turaririramo akajugunyamo akajumba, nuko nkagafata nkakaryana muri umuna wanjye, nkavuga ati buriya ntabwo turi bupfe none ahangaha tuzapfa ikindi gihe. Yesu nashimwe. Hanyuma birangije ngo bigere ku munsi wa gatanu, hanyuma sinzi ukuntu hanyuze umuntu w'umusirikare yumva turimo turarira ko twasaga nk'abahorogoma. Urumva inzara yari yaratwishe, niyo mpamvu nababwiye ngo musenge Imana izabarinde inzara. Yego. Hanyuma yumvi arabaza amakuru, baramubwira ngo ni bwa bwana babujugunye muzi ukuntu babwitaga. Hanyuma arangije agahinda karamwica, arangije afata akadobo k'udutunda akazajya ajugunyamo ngo turye. Twa dufite inzara ku buryo itunda rihiye ntabwo twabaga twaritonora ngo ribe ryatonoka. Yego. Hanyuma rijugunyamo turabinanirwa gutonora, turamubwira tutonoreye. Hanyuma akazajya aritonora akarijugunyamo yaritonoye. Hanyuma ngo amare kuritonora rero turarya. Ntabwo twumvaga ko kuri ino si hari umuntu wadutabara. Ka kadobo k'amatunda akazirikaho imigozi, arangije aratubwira ngo ngaho nimujyemo. Ntabwo twumvaga ko bagiye kudukiza, twumvaga ko bagiye kutwica, kuko urabizi ariko nanone aho kwicwa n'inzara yari tumereye nabi, twumvaga umuntu yatwica tugapfa vuba. Hanyuma rero karumuna kanjye agashyiramo ndagaterura akajyamo. Hanyuma arangije aragakurura akageza imusozi, arongera amanuramo akadobo, nanjye ndangije njyamo. Hanyuma ngo mare kujyamo rero atugeza imusozi yo kabyara, arangije afata amazi aradukarabya, atuzanira utuntu tworoshye tw'akaji, utuntu tw'udusosi araduha turarya. Ariko mbwirira mugenzi wawe uti Yesu aragusezeraho. Kugira ibihe byiza.